Reka nkubwire. Nkomereza yanjye. Reka nkubwire. Muma yanjye. Reka nkubwire. Urasetsa, muma yanjye. Urasetsa, muma yanjye. Muma yanjye. Muma ya ntari wasi, muma yanjye. Nose reka. Muma yanjye. Mumaze kundongora mwebwe, murumva nta na Prudence mwakoresha imanza, muma yanjye. Nyakubwo. Muma yanjye rega. Nyakubwo. Nta Mwirindi. Kuko niyo mwakenera kunda, yego urasetsa, muma yanjye. Njyewe nakoze amasegonda. Muma yanjye aramaze, nta soni. Wagendeje makeya. Twere mama, muma yanjye. Wagendeje. Game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game ishaisha hii. Maana soko Urabikora neza. neza. Nse bwananga. Ariko njya mu cyaha naho. Byarasobotse, agatsindwa n'Imana. Ariko se gusohoka ni ibiki? Icyo ushaka ni ibintu cyangwa icyo ushaka ni icyo ndi Icyo kugendana? nshaka ni umusuti. Nese umusi wa gege simufite? Urawuzi. Ako se reka utazangwishiriza ibere wa mugabo. Okay, ntacyo. Sundi ko mubona wambaye umutekano, ubu ntabwo Ese. ushaka kun ayiwe. Kankukore hari. Ngo basi igimanagura. Ujya wemera yuko. Igimanagura. Nese kubera iki nyine wibite byawe? Ese karinge urabura wumva iki kibazo? Ese iki sinkura? Reka mbanze. Ese ko mbona mufite imbunda? Wihumura. Ikibazo mfite ni kimwe. Ese tujyanye ntunyishyure? Ndakwishyura. Uranyishyura amafaranga 20,000 ku ituru. Harimo icyumba na salo na douche. Hari na toilette. Nyarafata se. Nyarabyeri. Game over. Reka Byawe. twumvikane, sibyo? Ese ko mbona ushaka gufata nk'umuntu utagira ngo bite byawe? Ufite nyashi se? Nyashi urabona ari nkeya. Okay, nta kibazo. Kamindukire ntuyakoreho yumve. Urasetsa. Njye mba nza Ariko nimo nankarabe we. Okay. Bite byanyu? Egera hino mbanze nshyuwe. Nangahe? Ntukandagira, wihangane, ndabona washetse amaguru mu nzu. Umkandagira icya mbere si uko nguko ukoraho se? Si ibyo yo. 500. 500 y'iki? Agaturuka Y'ituru? 500. Aho Nose muziga. ninkora Inoti ya ninkora 500. nk'icumi. Udutura 10. Yeee, Njyewe turimo n'8,000. uyu mukobwa- Urasetsa. Ay, Ko muri babiri nimuswerekanya nyine, ubwo ngubwo ni 16,000, bite? Ngenda bakatura ubundi turu n'10,000, mwarangiza mukazana ibibazo. Haravaho umwe hajyaho undi se? None se si muri babiri? Nyine. Si muri babiri? Urumva rero. Umva twumvikane. Amake Agahumbi. Amake ni 16,000 muri babiri. Ko muri babiri byari 20,000. Wagiye ureba nk'amapeti mba magana. Uramaze. Kandi ayo mapeti niyo mba nshaka kugira ngo njyewe mu bahagaragara. Uhagararanye nanjye. Wambangamiye se ukorera Ntabwo leta nkahita mwemera ibyo mukorera? Ah, Reka tuvuye so. 15. By'iki se? Utanga k'inyuma? Nushaka umbwire nako mu mutwe. Bite? Okay. Inoti ya Ah, kibiri, ya kibiri. By'iki? Eh, kibiri, Kiki. kibiri. Kandi twe twamaye kibiri. By'iki? Senkisa, senkisa. Ere. Twamaye 1000. Ubu ni kibiri. Ituru ni 10,000. Muri babiri ni 20,000. Urumva amafaranga make ndabakuriraho bibiri bibiri. Mume 16. Urasetsa. Baby, urabona aya mafaranga Ere, siko ntekereza ko nubwo ndi umugore w'umunyage. Umva, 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 umva. Urasetsa. Umwenge waguzwe. Uramaze, ariko ntabwo ari njye wawihaye. Wankubise umubiri. Ntabwo nigeze maha, kandi njye ngomba kukugurisha bebe. Gabanya nyine, gabanya gusa, gabanya gusa. Noneho Kubera iki? 1000 murakimpyetera y'iki ariko? Gabanya tugure umubiri ariko. Nyine umubiri se nimvanye. Ko umuntu ahaye icyo ashaka. Nyine 15 yemeye. Na 6. Uri kumwegera ariko uruhunga igihano, ubanza umpobere unangwemo neza ariko. 16. Mubyumvikaneho rero. 16. Mubyumvikaneho, 16 mu bimi ituri turi. Umunani umunani. Niba ari menshi nyine mureke nigendere. Reka duhebe. Murimo murananesha n'umwanya ubu ngubu. Igihe Twayemeye. mwavugiye nkamwe Twayemeye, nk'abashinzwe twayemeye. umutekano njye. Wayemeye. Sibyo urabanza. Sibyo urabanza. Sibyo reka mbanze. Nyine induru watera yose. Mwivane muri bubange Bunyura aho wagiye. kumbangamira. Kanyurwe Ah, mu mwobo we. Ngo nuza rimwe mugiye gushwana se na Aba we. Umva wangaraniwe, umva wangaraniwe. Re. Data umva gato. Ubundi iki ni igihe ufitemo hano. Iki ni igihe Umunani, ufitemo hano. umunani, umunani, umunani. Umunani, umunani. Userera amahita Ntabwo amumena ntanze umutwe icyemezo noneho cyanjye. kugira ngo weme. Ndabanza. Reka mbanzeho. Urabanza aranyishyura 19,000. 19 gashibutse, ntabwo uvuze ngo tuguha 15. N'agakingirizo aho ngaho. Gakingirizo. N'agakingirizo. Gakingirizo. Wakwica se ubundi bikarangirira. Ufite agakingirizo? Umuntu udatanga umubiri, ubundi igice cyawe cyo hasi kirakora. Sinkufite. Ubundi igice cyawe cyo hasi kirakora. Vayo ugirebe urebe ko kitakora. Ubanza utavibura. Babuno ya nyoko gute ntavibura ariko. Ntabwo vibura agatsindwa n'Imana. Ubu urameneka neza amazi ara Igira Sheri, igira nyine. ese hano Turabikorera kwa je. ufite prudence? Ako se wagenda Mama wowe we. ushaka iki? Kuhani mama we. Nyine buriya cyane mama we. None se iyo utanga umuporo ujya kurendera kuryama ku mamatera hano ni mu Aha. Tubikorere hano. Tubikorere hano. Nyine tubikorere hano. Noneho nta na prudence. Nta na prudence. Mama yangu game Ngaho over. ngaho. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game ishaisha. Mutekure gake. Maana sio kwa huku. Akira. None se tumbwire ko nta na prudence. Cunga neza. Tunga neza nyine nawe. Hano ruguru ni mu muferege nta muntu utambuka. Basi, yego, basi wakoze ibyo ukora ibyo ukora. Mama yangu Utagenera game ntabwo over. mbese mwana. Wagize vuba nanjye nkigira. Mwenye Ariko se uwanja wake wabaye kaingia sasa. Game ishaisha. Uretse muzane muriya. Maana sio kwa huku mnala uloingia. N'igitenge cyanjye urakijyanye se? Ayiwe. Washoje. Nese kutanyisha. Ngwino nyine. Uretse nanjye ngiye kubanza kujya. Kutanyisha. Ngwino ntabwo yari yakora. Ngaho mubwira se rero munyishyurire. Muze munyishyurire. Cyanandase. Cyanandase. Aho reka. Ngwino nyine banguka munyishyurire rimwe. Ubwo nawe nta prudence ufite. Uzabakuramo. Gira nyine batatu usanga dore turi mu kayira. Ubundi wakwitonda se. Nyine batatu usanga mu kayira. Ko ugiye kurangiza arangiza. Ariko se barangiza gutyo nta nubwo banakuyemo kuramo nyine nta Nyakuvuna umuheto mwareka kusakuza. Ariko se tudasakuza ni gute umuntu ari kwanga gukuramo? Nta n'amafaranga yampaye. Mani hano harimo inzoka. Ate mwatuje. Hano harimo inzoka. Hano murebe neza. Mwatuje. Ase ibyo murongo murumva nge mbaye ngiye. Ase wagabanyije umuntu ubundi yo kuri gutuma n'umugabo adashyira. Nge mbaye ngiye we. Ayiwe! Munyishyure. Imbunda yanjye rwose. Umva reka mbe ngiye rero mube muvugana. Reka mbe ngiye mube muvugana. Reka tube tugiye. Wowe nande? Mube muvugana. Wowe nande? Reka tube tugiye muvugana n'uyu nguyu. Wowe nande? Wowe nande? Oya reka tube tugiye. Mujya hehe? Umuntu kudukura. Mujya he? N'abakurikirana. Reka nkubaze. Mumereza yanjye. Reka nkubwire. Muma yanjye. Reka nkubwire. Urasetsa muma yanjye. Urasetsa muma yanjye. Muma yanjye. Muma yanjye. Ntari wasi muma yanjye. Muma yanjye. Mumaze kundongora mwebwe murumva nta na prudence mwakoresha banza muma yanjye. Muma yanjye rega. Utwo niyo mwakenera kunda yego urasetsa muma yanjye. Muma yanjye aramaze. Nta soni. Wagendeje makeya. Twere mama muma yanjye. Wagendeje Urasetsa muma yanjye. Nk'abashinzwe umutekano mu ndongora nta mafaranga mufite hejuru ye. Ntabwo Nta soni. Nta soni. Muma yanjye noneho kugira ngo unanabyemere. Nta n'impamvu. Muma yanjye. Muma yanjye. Urasetsa. Muma ya mama yanjye. Nta soni. Barandongoye banga kunyishyura. Muma yanjye. Muma yanjye. Urasetsa. Muma yanjye. Njye ntabwo ibi nabireka. Muma yanjye. Ukanirukanka wenda wari ufite n'amarere. Wenda wari ufite n'amarere. Uyu muhanda ni uw'imbwa. Muma amafaranga yanjye. Barandongoye mwanga kunyishyura ye. Nta soni. Ko musetse. Ese ubundi bashinzwe umutekano hejuru uretse ibi ngibi ndabikora ariko mu maya yanjye cyangwa se mbaturutse birangira. Ntabwo aricyo bakinishaga. Nta soni. Sicyo bagendana urasetsa akira. Icyo badakinisha ni Rero wa mugabo we ukuntu byagenze. Ukumva? Muma yanjye. Nyine reka Cyangwa dusobanure. bose mbarangize nanjye njye ku Reka murenge reka dusobanure, reka dusobanure. Nta usobanura iki se hejuru y'ayanjye? Ceceka wa mugore we Uyu tubanze. Nta mugore. soni. Muma yanjye. Umva gatoya. Si mwayamuha. Oya banza wumve. Tunyuze ahangaha. Banza wumve. Hanyuma Tunyuze ahangaha. Uyu ni umusazi muri Nta karitsiye. Uyu ni umusazi muri karitsiye ntago yuzura. Yaraye aburaye abana bo babuze ayo kurya. Turahaciye ahita adufata bugwate. Ariko ufite ubwoba we. Uyu ni umusazi. Dore ukuntu ari gutinya. Nyine bivuga undi aba Niba nta bwoba afite, iyi mbunda yayimaye hejuru. Urabona bigenze bite? Umusazi. Iyi mbunda yimaye hejuru. Rero nimba Ibyo mwamusambanyije birangira. ku mafaranga. Niyo murangiza. Uyu ni wa musambanyije. Uyu nguyu ni wa Ni mwese mwari babiri Bari na bakubwiye amafaranga 20,000. 20,000. Jengo nta musazi. Soni. Nataka gutaha. Utaha ujya he? Urasetsa. Ese ubundi Wancika bagutera gute kugira ngo uje Urema murasetsa. Ni gute ngera mu nsambanya? Ni gute ubundi bansambanya? Mwari mu mutekano. Muri ni gute mu nsambanya? Banamo. Ushinzwe umutekano. Umva, nanjye noneho uri buncike. Oya. Muze, umuntu ari buncike. Ma, mumfatire iyo mbwa. Mumfatire iyo mbwa. Iyi myenda mwa mwambaye muzi kumbona Muvane mwese. Muzane hano. Ni ukubambika imyenda Muzane amaboko. ya leta. Imyenda Ibikoryi we. Nta soni cyangwa tuba Kubambika imyenda ya leta madamu ukajya kuyitesha agacongo. Kugira ngo mugeze mubindura amaguta mubindura amakariso bite byanyu. Ese ibyo bintu mwebwe muzabyikora igihe kingana. Muzi ibintu biseze Mwese ubundi kuba umuntu atabaturikije utekereza yuko imisoro utayikora. Wayimayemo nk'ingwate. Noneho nawe rero Vanamo imyenda ya leta. Muzongera kuba abanyarondo nzaba muganga. Ubu iyo tumuhindura umusazi wa kigoryi uravuga ko Vanamo. Navanemo. Vanamo. Soni. Kudakuramo Iyo gahinda kanyu. myenda turayijyana hano. Kudakuramo akana. Uzi Kuramo azo kuramo. Kuramo. Njye ndabona ntazi n'ibyo arimo. Soni ngo kuramo. Ariko umuntu mutange umutekano. Muririrwa musambana. Muzana Murasambana ubugoryi n'umusaza. mwebwe muzana ngo mukorera leta mwabinyara imbwa gusa ibinyendaro nka n'izi rinete zivane mereka ntabwo uzisigara abe uzabaze njyewe wandongora ukumva yuko zana wowe zana Mama we ucishwa ahangaha vuba. mukomeze izi mbwa gusa reba imbwa we reba imbwa ziza z'imbwa reba imbwa bareba imbwa Abantu bazima. Iyi myenda ngiye kuyijyana ku kagari. Iyi myenda ngiye kuyijyana ku kagari. Aho mwagiye ku kazi. Mwayiza kuyijyana ku kagari. Uko musetse. Sisi.